So nk'uko mubizi, ni wa munyamakuru wanyu Mubela from nayo Ubunyobwa Comedy. Okay, twageze kwa hano ku kagabo, hari umugabo witwa nayo Ubunyobwa. Meze bite? Ni sawa, ni sawa. Meze ndahari byiza. Ni byiza cyane. Ko mbona ubunyobwa ntabwo ufite kandi uri bunyobwa. Hano dufite 5,000,000 ku kibazo tugiye kukubaza. Ugiye kuzima? Oya, ugiye kubanza usubize ikibazo, tuziguhe nyuma. 5,000,000 cash, cash. Izo zo ndazitsindira. Urazishobora? Ndazitsindira izo ngizo. Okay, ntacyo. Ikibazo cya none se ubwo cyaba kimeze ute? Nambwira wowe wereke, mbwira. Kuri kuvuga gusumbya ikibazo, kuri kuvuga gusumbya ikibazo. Mbwira wowe isi. Okay, twakomeje. Nk'ubu ngubu ni urugero, okay? Okay. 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 Okay, aha ni urugero, ariko ntuseke cyane udatuma mbyibagirwa. Ni ukuvuga ngo ugiye ahantu mu rupangu, bibaye ngombwa ko mu kirori, bibaye ngombwa ko uhinjira, urumva, ufite umusatsi mwinshi kandi wowe ufite uruhare, bibaye ngombwa wowe wabigenza ute? Bibaye ngombwa ko uhinjira. Mfite uruhara. Kandi umuceri wakurate, wahita uwurate n'inyama, wabigenza ute? Agasosi k'indoryi sha. Bo nyine se mfite uruhara? Ufite uruhara kandi bikaba ngombwa ko winjira aho hantu ufite umusatsi mwinshi, wabigenza ute? Icyo kiroroshye, ni uguhita ajya muri salon, urikumva? Mbo ngasaba mbo nani, umufuka w'intuza w'imisatsi, wo barundamo imisatsi. Urumva? Ubundi ngagura super glue. Ngagura super glue ya desi, mbo nkagenda, mbo ngahita mfata super glue n'umusatsi, ngenda nderatera ahantu hari uruhara ruva, nkagenda nderaho umusatsi. Urimo satani. Bibaye bibaye umusatsi nyine, ngagenda nderaho super glue n'umusatsi. Ukawutera mu ruhara. Mu ruhara. Umuceri naba nawutsindiye. Ayowe, uzabura ubwenge.